Itorero Ingoma Nshya rikorera mu Karere ka Huye, Umurenge wa Mbazi, ryatangiye muri 2004 ritangijwe n'abagore. Ingoma Nshya ni itorero ry'abagore ba mbere bavugije ingoma mu Rwanda. Batangiye muri 2004, umwaka basoje imyaka 20 bakora. Mu myaka icumi ishize, iri torero ryari rigizwe n'abagore 126. Muri bo 26 bakaba abakaraza. Ubusanzwe mu muco nyarwanda, abakaraza aribo abavuza ingoma babaga ari 13. Dore ko uwo mubare wari ikimenyetso cy'ubutware bw'ingoma ya cyami. Abakaraza kera babaga ari abagabo, ariko nk'uko turi kubiganiraho n'abagore ubu barabikora. Unavuga wavuze ingoma, unavuga ashoboye, ariko twazavuze ati umuco uravugururwa, hari ibintu bya kera. Ntabwo tugomba kugendera mu mateka ya kera, tugomba kuyahindura. Kuvuza ingoma byari iby'ingenzi kuko zamenyeshaga ko umwami ahari. Zanakoreshwaga nka bumwe mu buryo bwo gutambutsa ubutumwa kuva ku mwami kugera ku byegera bye, ndetse n'abandi bose barimo inshuti n'abamufashaga mu buryo butandukanye. Abakaraza babaga bafite agaciro gakomeye ibwami kubera uwo murimo ukomeye babaga bafite. Umutagara wabaga urimo ishakwe, ingoma nto kurusha izindi zose, wasangaga yarabaga ireshya na santimetero zigera kuri 47, ariko ikagira ijwi rirangira cyane. Habagamo inyahura, ingoma yabaga ireshya na santimetero zigera kuri 85 z'uburebure, ikanagira n'ijwi rivugira hasi cyane. Yanagiraga umurambararo munini kurusha ishakwe. Umurishyo w'ingoma wanyuraga amatwi y'abatari bake. Ingoma kandi zavuzwaga ubwo habaga hari ibirori cyangwa se mu gihe cyo kwakira umushyitsi w'imena. Abakaraza bakoreshaga uduti tubiri kugira ngo ingoma zishobore kuvuga, twitwa imirishyo. Uko amateka y'u Rwanda yagendaga ahinduka, niko n'umuco wagenda gukura, bamwe mu Banyarwanda bashinga amatorero agendeye ku muco, ndetse batangira kuyabyaza umusaruro w'amafaranga. Mu Rwanda rwo hambere, abagore bari bafite inshingano zabo bihariye, n'abagabo nabo bakagira izabo bihariye, hashingiwe ku ngufu n'uburere bya buri wese. Abahungu bahabwaga uburere bujyanye n'imirimo bagomba gukora bamaze kuba abagabo. Ni ukuvuga kurwanirira igihugu no kuba umuhizi muri byose. Bigishwaga amateka y'imiryango n'ibisekuruza byabo kugira ngo bamenye uko bazagera ikirenge mu cy'abakurambere babo mu kuba intwari, haba ku rugamba ndetse no mu buzima busanzwe. Nk'uko twabivuzeho kandi, batozwaga kuba abakaraza kuko babaga biteguye no kuba ingabo z'igihugu. Ibi kandi byatumaga banahabwa n'imyitozo ngororamubiri. Kubera ko izi zari inshingano z'abagabo, nta mukobwa wigaga ibijyanye nabyo. Hari imirimo rero yarindwaga abana b'abahungu nko gukubura, kumesa imyenda, guteka, gusya, koza imbehe n'ibindi, kuko byafatwaga nko kubatesha agaciro. Abakobwa bahabwaga uburere bushingiye cyane cyane ku gukora imirimo ireba urugo no kuzavamo abagore bashoboye kwita ku ngo zabo. Mu mirimo bitozaga bakiri bato harimo iyo kuboha imitako itandukanye, guteka, kwita ku bana, gukora isuku mu rugo no kubaha abagabo babo. Umugore yabaga yitezweho kubyara abana benshi kugira ngo umuryango utazacika, maze ibyo bigatuma ahora atwite. Yaba adatwite akaba yonsa, kandi afite n'abandi bana benshi agomba kwitaho, bikamubuza kuba yakwitabira indi mirimo ibyara inyungu yamuteza imbere. Nyuma y'uko Abanyarwanda batangiye kwigishwa ihame ry'uburinganire bigamije amahirwe angana yo kugera ku iterambere kuri bose, imwe mu mirimo ibyara inyungu yitirirwaga abagabo gusa yatangiye no gukorwa n'abagore. Bagitangira ntabwo abantu babyumvaga, bavuga ni kubona umugore arimo avuza ingoma, arimo asimbuka, arimo ahamiriza, ntabwo abantu babyumvaga.
ariko uko yukunze ikintu gishyiramo imbaraga ugishyiramo ubushake Nguko uko itorero Ingoma nshya ryaje kuvuka ritangira ari abagore bagenda babitoza n'abana babo babatoza guhamiriza kuvuza ingoma ndetse bakabigisha n'indangagaciro ziranga abanyarwanda abana b'abakobwa batorezwa mu itorero Ingoma nshya ubona ibyo bakora babikunze cyane kandi bakabikorana ubuhanga batozwa kandi n'imico yo mu bindi bihugu kugira ngo ibyo bakora bisakare mu Rwanda mpuzamahanga mu rwego rero rwo akajya muri devoir akajya muri ibyo bintu ntagabona n'umwanya wo kujya mu bintu bidakwiriye ugasanga nyine wa mwanya wo kujya gutwara izo nda kujya mu ayo mayoga n'ibyo byose ntabonye noneho no mukuza uko biri kose niyo turi kubasobanurira impamvu wenda tusigaye tuvuza ingoma n'ibiki byose nta uko biri kose haburamo niyo nyigisho yo kuba wakagira umwana umubwira ati wenda ujye mu mihango bwa mbere ugenda ubizamira ukunuku ugomba kwitwara ukunuku kugira ngo ugende neza ibyo byose mu ndangagaciro tubaha amakuru tujya mu mashuri n'ubundi byaragoranye kumva ko umubyeyi aricara azi ko umwana muri uke uzaba ari bahuga natangiye kumva ngo umwana aragiye agiye kuvuza ingoma ni umukobwa noneho nta mbere nta kubabyumvaga neza ariko bimaze kubona ibyo abakobwa bagezeho nta kuntu wabura kubishyigikira kuko ni ibintu byiza akavuga ati aho mwohereje ndahizeye nizeye amasomo bari kumuha nizeye ko ibyo bari kumuha bizamugirira akamaro mu gihe kizaza ntabwo biri kose bahita babyumvira rimwe agenda nyine the process bagenda babyumva gake gake bagenda biza gake gake Mwari kumwe nanjye PC Hillary Family Magazine